Imana izame kwihangana nk'ibipesu by'ishati ya manager. Urumva dore mucaho meze ngo yakikurasa. Gira uyoboke nawe tukwite muyoboke nk'abandi bana ubere neza. Imana izame kwihambira kuri uyu muziki nk'ukuntu ibipesu bye byihambiriye by'ishati. Nari mubwiye namwe ngo nzamwiba abafana. Ibaze kuba kubita nasinze rero suko ndi soba. Zumba uribuka manura kwa dufada. Yaramanu yaranyemeza. Buceye. Mubabarire. Buceye ndamumanura ndamuminura. Abafana banje mubaye brand ya Ben mwe kumuvuga nabi mwe kumubwira amagambo mabi. Bira ni umuziki usanzwe nshobora kuba nabyutse neza ejo akanyigaranzura. Cyangwa se akanasohora umuhiti none ibintu bigahindura isura kuko impano n'Imana itanga nta stock tugira y'indirimbo. Amen. Tubahe brand zacu kandi tubikorera umuziki. Ibindi rero kuba ntari agafu k'imvugo rimwe ntimukarare mutabitekerejeho. Nizere ko utagiye gusebya Ben. Oya reka nkubwire rero Melody. Godfather waramwumvisha ukuntu aguma avuga The Ben. Umva nkubwire rero Melody wabo. Melody nyumva. Melody twumvikana. Melody nyumva. Melody twumvikana nyubikije. Ntabwo nkumva nuse ndi mwana. Mubwire Godfather narakubwiye. Ntabwo natuburangiza wasinze. Reka nagize. Uramamagara wasinze. Nkuba abanyabwenge babimenye kusebye. Ikinyarwanda uratera imbere buhoro buhoro. Coach Gael yaragirandika. Nutongera kumara umwaka nta kintu ushize hanze. None se undi njya kuza ninde wanzanye? Coach Gael yaragirandika. Yaragirandika ngo harya ngo dushora duhomba. Bro! Niryo jambo ryangomye kurusha comment zose zabayeho. Ni Dubo Musaranyi. We! Never! Navuze intare batanze akana intare. Intare ziramanuka. Na riri reka kuresha abantu. Twavuze intare pana kana k'intare. Dumba turacyari hano twaje kuri pumpumpu kandi pumpumpu intare niyinjira hano miliyoni irakwiye. Ku ndirimbo nabibonye ko afite isoni zo kuvuga ko ari nziza ariko twese turabibona ko ari nziza. Ahubwo Dumba yabivuze ko ari nziza. Reka nkubaze ikindi Dumba. Ega Bruce ntabwo aryoha utamurwanyije. Kuri comment yawe ndashaka kumva ibintu uravuga iki nyine kuri show yabaye ejo bundi. Bombo Clatini positing Dumba. Tukulina. Katia Buroro. So yabaye ejo bundi ntabwo narebye performance ya Ben narebye performance yawe gusa. Wagize isoni. Melody uburetse gato. Yabonye uburetse gato Dumba yarambwiye ati Godfather. Nkimara kureba performance ya Bruce Melody nahise mfunga televiziyo. Nubeshe. Kona numvishe uburetse gato nahise niheba ndarira. Yabivuze tu anavuga ati ngiye nkimara iravuze ya share bayita gute? Narakubwiye. Ira bande yabo bayita gute yagufashije? Symphony band. Symphony. Aravuga ati ngiye kuko nari nzi nkimara kubona Symphony nibyo imaze gukora. Nkareba Bruce Melody performance amaze gutanga ariko Melody wari ufite energy nkeya. Yaje asinze. Nari neza. Ahubwo maze iminsi ndwaye agakorora niko kari kunyemeza. Numva nuko mwijwi bitameze byese. Yego. Ufite ukuntu. Ariko none nakubwiye mani wakoze repetition y'igihe kirekire. Oya ndarwaye inkorora. Inkorora ndi gukorora. Oh. Okay Dumba. Ngo wikanombe yaje asinze wallahi. Ibaze kuba kubita nasinze rero. Suko ndi soba. Dumba. Ndafaguma guhereza. We Dumba. Ndashaka isubiza ikibazo menda kubashije. 001 ndashaka kubona Melody ntari zimanuka. Ntabwo nashoboye kureba performance ibyo wabonye ntacyo. Vuga ibyo wabonye. Ibyo nabonye vibe watangiranye vibe nkeya ariko ziza kwiyongera biza kumira neza. Nakunze performance yawe cyane na Jesse. Yari danger. Iyi myanya hano hejuru iragurishwa ukanda kuri gallery ukanda kuri Galaxy uzamuka. Gira uyoboke rero Dumba. Asaba kuyoboka kabiri. Gira uyoboke nawe tukwite muyoboke nk'abandi bana ubere neza. No.
uretse gato du Duma hari umusenzi wafashe ifoto yarankumbuye. yabonye hari umutipe wakoze ifatafata kuri Twitter kuri Twitter afata ntuza afata abantu mwese mufite ikintu mushaka kubaza Melody kuri kiriya gitaramo cyabaye ariko no kuri iyi ndirimbo yakoranye na Diamond indirimbo mu buzima iyi ndirimbo igiye gutekinga ova muri Afrika muraje mu birebe ndashaka mwese muze hano cyaduma nubwo ari ikibwa abundi abafana bo kuri iriya Saidini nabakunze sinzi umukobwa nawe yari kubivuga nabana beza gute bakunda umuziki ntago ari ibintu by'ikigare kandi nabimubwiye namwe ngo nzamwiba abafana ubita kabano muyanganire nakoze show ndwaye murabyumva n'ubu ko ntameze neza uwitwa kabano yaraje hano arambwira Masisi boy uwitwa kabano yaraje arambwira aratubwira ati turashimira The Ben ko yatumiye Bruce Melody akaza kuduha umuziki uturangiriza umwaka ibitaramo rero bigira ibintu biravuga ko mwaguze abafana warangiza kuririmba abafana bose bagasohoka muri stade bakagenda ndashaka gutiyaringa kino kintu ya event igira challenge nyinshi ariko Godfather reka mwereka ibintu ugiye gukora dushire hariya boss injewe na Bruce abafana ba Ben bame gift abafana ba Bruce bazimuhe ntabwo bishoboka bro ntabwo byashoboka wowe bikora urebe oya kandi ari umusta Dumba hari ibintu nashobora gukora mu buzima wayitutinya uretse gato uretse niyo uwo The Ben yaza ntabwo yakora iryo kosa Dumba kandi yavuze ko ari we niwe 001 nyine nashaka ko bigaragara wari umusitari w'ibi nashaka kumwereka ko abafana ba Ben bashobora kumusanga hano bagahita bampa gift bakamurusha kandi ahibereye ntago ubona ko nanjye ndi nawe uri mu bafana oya njyewe nemera ukora sindi kumwe njye na Bruce njye ndemera ko akora neza Dumba ndashaka kubabwira ko hari ikintu ntashaka kwemera hari ibintu ntashobora kumva ntashobora kwemera abantu bafata Ben bakamumanura ibyo sibyo n'abafana banjye babikora that is not kumumanura gute great nyine kugaragaza ko ari umuntu adakomeye ntabwo nyine ubyemerewe ndashaka noneho ndashaka kubwira uwo mukongomani wawe njyewe ndi umuhanzi number 1 dukora akazi kamwe twemerewe gukompeta twemerewe kujya mu marushanwa abafana mugira umutima mwiza muvugana urukundo mwe ku brand ya Ben ni brand nyuma yuko abo bafana bamaze kukwereka urukundo ngo nubihenureho my friend ubatwumvikana reka making a point yanjye brand ya Ben ni brand nini nashobora kubahuka njye ubwanjye kubera ko nanjye ndi umuhanzi competition turagira ni competition kuzamo imvugo z'urwango oya ntabwo mbyemera simbifana kabisa competition ni competition mwana bicunga no kuri stage nta magambo mabi nigeze mvuga ntabwo nigeze ni entertainment we Dumba bamba klati positing ongera ubyita umwanda Dumba ngera TikTok universe manuke bamba klati positing really thank you no bwa mbere mbonye iki kintu no this is simple izi ndazimanurwaho kanswe Bruce Melody umva rero Melody hari indi nini irenze iriya ceceka gato wa mugabo we nsenga wowe shuwa hari yindi yazirenze iyo ira TikTok universe iraza okay ari Melody ashobora kubona TikTok inzava hano ubwo nubusa bro ibyo ni utoto komeza Melody umufana wa Melody aze amwe TikTok universe bigenze bite iyo utagira ubwenge nta namatwi ugira wakumvise wowe iramanuka nayo tegereza urareba komeza Melody abafana banje mwubaye brand ya Ben mwe kumuvuga nabi mwe kumubwira amagambo mabi bira ni umuziki usanzwe nshobora kuba nabyutse neza ejo akanyigaranzura
cyangwa se akanasohora umuhiti none ibintu bigahindura isura kuko impano n'Imana itanga nta stock tugira y'indirimbo. Amen. Tubahe brand zacu kandi tubikorera umuziki. Ibindi rero kuba ntari agafu k'imvugo rimwe ntimukarare mutabitekerejeho. Bwa mbere kuva nabaho Bruce avuze ibintu by'ubwenge. Ndabamenyesha Dumba ataraturabura mu kanya agiye kunyibasira, ndabamenyesha ngiye ko ntari umufana wa Melody. Ntabwo uri umufana wa Melody. N'ubundi igiti kimwe ntigikora ishyamba sha byihorere mwana nawe twara. Ntabwo sinigeze b'umufana wawe, sinzigera naba n'umufana ngewe. Of course urumva Melody. Oya uvuga amagambo mabi wowe nanyu mvuga naberega. Ngiye ndi umufana w'indirimbo zawe, sindi umufana wawe. Intare yawe ngise. Wamfana warorera, wamfana ntayo wabona nta mafaranga ntanga. Godfather. Kubera iyo mpamvu rero. Godfather. Yo. Jewe ntaratangira gukora ibintu nkora nahuye na Melody yicaye ahantu harimo na campus ngiye maze like I have done it. Nigeze guhaguruka ngenda na Bruce ndamwegera namubwira ati Bruce, I love what you do, I love your music, I'm a fan. Njewe am a fan. Gusa ikibazo yo cyaje aho ikibazo ngirana na Melody. Nangije kuba wondi Dumba, Melody tuguma dushwana nta kindi ariko ni ibisanzwe. Dumba urumva natutuna na Dumba baramutamika akaza kunjomba yanjye ari imbere agaseka uraseka n'iki gisekeja nta muntu n'umwe ari bwama amafaranga muri iyi industry nka Coach Gaye gasekere bote nta muntu n'umwe ari bwama amafaranga muri iyi industry nka Coach Gaye none se bantamika gute bantamika abo babantamitsa ngahe baragutamika Dumba agenda inzara yase sura nta bantamitse abantu babiri ati Melody ibi ntabwo ari byo ugahita urakara tugashwana ariko ni nakubwiye kuzi ibintu uko mbyumva ubyumva nabi nese okay ibyo byaje ndukuma byumva abaho rero kujya inama niko abantu bagira ubwenge bakora umuntu ajya inama nundi ujye yumva wewe wumva inama iyo yizanye wayikonfirimye nkayikonfirumura ahubwo no uraka ugahita ukupa ngo fuck you no Dumba rivu oya ubwa nyuma nibwo nagututse Dumba ariko urivumbura urabizi ko wivumbura oya ntabwo nivumbiye mani wambwiye nabi wewe wamamagaye umbwira ibintu bitajyanye mwumviye ko bitajyanye uturaka okay reka abafana babyumva icyo twashwaniye mbivuge nubundi se okay nari mu kabari reka bafana reka babwe rero ni example nziza yo kuvuga baretse gato nubwo ibintu by'amano maze gukumva bisubiramo uvuga inkuru imwe oya ina buri nta muntu bwabibwira inshuro zirenga zingahe reka nukiye mu muryango yakuze nawe umeze nka cyagori oya niba mwandike ngo ndabeshya niba ndi kubeshya Dumba ibintu by'amano inkuru uhora usubiramo twarayirambiwe urumva urakoze cyane mu kanya nabimubwiye niyo mpamvu ugiye kuvuga iyawe mu kanya nabirambiwe ndamubwira ati Dumba mutubwiye inshuro nyinshi namaze agahora bisubiramo noneho kugira ngo menye ko Dumba atari umuntu woroshye kumvikanaho iyo azanye point ye ntuyumve ararakarara ndakubwiye ko wewe uri imbaga nyamwinshi wowe rata reka amabwire icyo twapfuye na Bruce numwe ufite igitekerezo reka amabwire nawe umeze nka God rero nicyo kibazo cyawe ntabwo meze nkawe nawe icyo twapfuye na Bruce nari mu kabari banyarwanda bayaga nari mu kabari abafana ba Beni bahita barambwira ngo Dumba ngo fata telefoni abafana arababwira yewe muri meze gutega amakuru noneho hari abafana ba Bruce aho ngaho nuko byagenze rero Bruce niba utarabimenye hari abafana ba Bruce aho ngaho bahita barambwira ngo natwe duhamagaraho je nago amamagarira mu tubari ujye nubaha brand yanjye nuzajya usinda ujye uhamagara biwanyu umva ujye uhamagara de Ben ko twavuze ngo uhamagara de Ben uko no kwihagararaho uretse gato reka ndangize mamagara ntabwo natuburangiza wasinze reka ndangize uramamagara wasinze nk'ubu abanyabwenge babimenye ko usebye abanyabwenge babimenye ko uretse gato abanyabwenge babimenye ko usebye no niba mbyumvishe neza uravuze ngo mbyumvishe neza uretse gato nahamagaye Bruce
kugira abafana bambuye mu muhamagara Bruce afana banye mu mvuye guhamagara Ben Dumba Bruce umva ukuntu Bruce yambwiye ariko umva ukuntu Bruce yambwiye ahita arambwiye ndamubwira ati abafana bashaka kugutera peace urumva uzi ukuntu yambwiye ngo mani ngo numbwire ko ibyo ngibyo ngo ari byo mpamagariye ariko yari attitude wumva Bruce reka kubeshya yari attitude amaye ntabwo meze nkawe ngira ibyo nkora yari attitude amaye kubera hari umuntu yari arangije kumubwira amagambo ajya atambwiye ambwira kubera yabanje kumbwira ngo Dumba ngo nakwizeraga ariko namenye ko ngo ari ibintu wigeze kumvuga ndamubwira ni byiki niye kukuvuga bimunanira kumubwira Dumba uva nkubwire Dumba reka ndangize Ako sura rangiza ryari urangiza bigeze bimunanira kumbwira noneho arimo nama attitude abafana ntabwo arimo bavugisha nanjye ntabwo mbwiye ibyo ngibyo arimo nabubwira nahise mubwira agaswera nyina mita nigendeye bakavugisha ukoresha uko namubwiye uko namubwiye nabwo ati gaswera mita ngende ubwo mubwira Dumba wallahi reka nkubwire ikintu kimwe nanjye urabizi ko ibyo bintu ntabwo nabitinyuka kubikubwira wowe nukuvuga ngo ahubwo oya niyo bifu dufitanye na Bruce niyo uburetse gato ibaze Dumba kaguhamagara urumva wowe kaguhamagara kavuga ati ndahantu abafana barashaka gutera peace no ofete Bruce yari afite ibindi bintu ntazi bari baramubwiye oya turetse ko twemere ko byari biri cyangwa ntabihari urumva wallahi nanjye ibyo bintu waza twabonye umwanya ngo mubimbwire mumanyire nkubwire Dumba mbikira uguye gufata ugashyira muri uwo mutwe wawe utariho umusatsi koco njyewe ngira akazi kenshi ndi busy n'ibintu byinshi kuba usinze ugahita ufata phone ukampamagara ntibiguhindura priority ahubwo wakampamagaye nka gutya ari ikintu cyihutirwa cyangwa se wenda nakubwira ko ndi busy ukabyanderstandinga nk'umuntu w'umusirimu nawe uri kukubwira ko ndi busy nagufitiye umwanya ukarakara mwese Dumba ngenda gutereta mama yake umva Bruce ni ryari wowe ntitujya tuvuga tukabana n'amasaha abiri bafite umwanya uwo munsi niwo munsi utari ufite umwanya kirage nari ndi busy none wamamagaye kwanza wari urimo urakora n'indirimbo wari muri studio none se wenda kuririmba ndirimbo kandi atari studio nyayo ari studio yo mu rugo kumujya uciringa subwa mbere ngo amagaye cyangwa tuvuganye uri muri studio yo mu rugo inspiration yanjye urayicira iki uranyicira iki inspiration yanjye ngewe wari ufite ibibazo bari banjye kuduteranya wari uraho gazi tugaruke gato noneho tugaruke gato kuri iki kintu Dumba Melody arakubajije ngo niyo waravuye mu gitaramo I mean kuri live direct nyuma waje gukurikirana na feedback urazibona nayo yaguha fitiso no reka za tubwire kandi abizwa bitubwire ase Bruce kugira ko bakuvuga neza ndasha ariko se waburetse turashaka kumva nabi nabyo nta kibazo ome erega harandi ikintu kiba kitavugika nabi urimo kunyumva ndashaka kugira ushireho comment gitaramo cya Melody na Deveni wacyakiriye gute igitaramo cya Melody ariko ubundi none se Melody manzi ukundi n'ubundi bintu biza kugenda I always know mbanzo ukuntu biza kugenda no bitubwi namaneka kugenda gutyo wowe wabyakira gitaramo kivimuzi nkuko yabikubajije ntago ndabona party ya Ben man niriya wabonye nabonye none se ko symphony yari icurangiye Bruce reka nyikubwire amubwiye Bruce The Ben adafite symphony kandi nararangije kumenya ko nta nubwo abari muri organization ya Ben ntabwo bigeze bakora effort zo gushaka ikindi kintu kingana na symphony ubu nari kureba iki kamubwire party ya Ben kamubwire party ya Ben nugoma none se nari gutegereza iki nahise nanasinzi party ya Ben wanatinze nawe bagwaye iminota bagwaye wahise uyireze ko yari afite igihani byo guha abafana wagira ngo ikora bari kubizimya none se si ibyabo bombo clati pussy thing ngo mwiki bamuhaye isaha imwe n'igice acurangira amasaha 3 Dumba ene TikTok universe hano Dumba na mufana wa Bruce atanga TikTok universe mu 2015 nibwo nazanye symphony wowe
kubera ubu udafite n'amakuru ahagije buriya Symphony nubwo bacurangira abandi bantu ariko ni official band yanjye. Abo ariko iyo uvuze kuyizana bimenyesha ikintu kujya uvuga ibintu. Abantu bafashe umuziki bawugira ikimina bawukuramo ibintu tutamenye. Bruce ujya uvuga ibintu mugabipfa n'abantu nuko wavuze ko Element ari bo bamuzanya itarakara. Symphony ntabwo iza kuzinduka mu gitondo irakaye. Ibyo se byabujije Pompom gusohoka. Bombo Clat Pussy Bihuriye hese? Nuko kurakara nyine kwawe wese ko warakaye nituri kuvugana. Kocho. Niwe mera Pompom. Reka nkubwire Muzafa. Hari ukuntu ugira umudombo. Music industry ntago wakwanga umuntu ngo umwange birangire anytime murakorana. Niyo mpamvu ujyona nk'umuntu ariko ibyo urabizi ko ari njye umuntu wa mbere ubizi. Niyo mpamvu muzu mukamvuga nabi gutya. Ubuzi wowe nkuvuze nabi wowe Dumba wabyuka uruhara warutukuje. Njyewe iyo bamvuze nabi ndicecekera nkavuga nti uyu muntu reka nzamufatira ahantu hamwe mpite mwereka. Narogo muzuga Jesus. Dore uko kireba. Ubwo se nta mufana wa Ben yampintare. Ariko so uri Ben. Iyi ntare ntago bayihaye Melody. Ndi umuvugizi we mwiza sindi muyoboke. Dumba iyi ntare bayihaye Godfather bakoze kuri Goro ntabwo iyi ntare bayimpaye. Uriya bamwita Mama la Miracle. Umuvugizi utararebye performance y'umuhanzi avugira bakwirukane. Thank you. Oya amwirukane. Bamwirukane. Baramwirukane. Uretse gato. Dumba hano hari akantu bari baragakase bagashyira aha. Dumba kankashake ngakine. Baragakase kangashake Godfather nizere kutagiye gusebya Ben. Oya reka nkubwire rero Melody. Godfather waramwumvisha ukuntu aguma avuga the Ben. Umva nkubwire rero Melody nyumva. Melody kumvikana. Melody nyumva. Melody kumvikana nyumva. Ntago nkumva nuse ndi mwana. Mubwire Godfather narakubwiye. Melody nyumva hano umurata gato Dumba nyumva hano gato. Melody. Godfather niyo mpamvu nashyizeho akadomo nyumva neza cyane. Sindi muri gatabirato. Sindi umukomba kwaha. Ibyo mwakoreye fata ku mavuta ndabizi. Ibyo twakoreye fata ku mavuta se nibiki? Uzi kwanza kwera ko umugabo mbwase kimbohe ntago ndi bumuvugeho. Ego. Rero ntabwo ngewe ngufana. Fana indirimbo zawe. Niba ari biriya rero byawe nazo uzazihorere kuko narakubonye ugera gutyo ugafata umuntu ukamucyegeta witwaje ngufana indirimbo ze ngo ntumufana. Jewe n'indirimbo zanjye tubagendana n'injyu zihimba ubwo ndimo. Ubwo rero ndagufanuruye ndazifanuruye. Godfather indirimbo zawe nazo nazifanuruye. Nta muntu wundi wakora ibintu nk'ibyo twakoze ejo bundi. Niyo mpamvu rero amazina abiri ugomba kujya ufata akantu k'akarongo gacaho. Reka roho inyurire nzira. Uremera ko Ben yagoye platform kandi wari uzimye. Wese uremera ko iyo platform nayo mutwaye atazongera kuyibona. Mama nyabo. Ndoshobora kubyemera. Nawe ugiye. Aragiye byanyabye dore nguwo ararenze. Muzafaru n'imitego. Yitwa se imitego yo katsindwa n'iyakaye. Se imitego arayitambitse. Impamvu bamwiteguye abafite amagambo mabi. Abafite amagambo mabi bamwiteguye bamureba mu maso tuba turebana. Oya njyewe nkubwiye byabaye. Gazi mutapinge screen bataza kutumanura. Mutapinge screen please. Wenda ntabwo twasubira inyuma ngo dutekereze ku bintu by'akanyafu. Inkoni kunda. Ariko ntago ariko si hagati yanjye nawe niba uri kumubaga harya da mbere yuko uza kuvuga ngo simubage yaravuze ngo niwe wemerewe kumubaga wenyine. Ngo niwe wemerewe kumubaga. Ni njyewe njyenyine dushaka kujya muri competition tukarushanwa abafana.
abasigaye mwese hari igihe mbabona mwabizanyemo umutima mubi kandi bro ni entertainment, nta mutima nta roho mbi, nta na kariye y'umuntu igomba kugendera muri ibi bintu. Sigaye uzi ubwenge Bruce, sigaye uzi ubwenge. Melody, ibivugwa ko abafana mwabaguze mukabatwara. Hari amafaranga nabagurije njya kubagura Ukabaso akose kuvuga nabi, kibazo uri umuntu aramubaza nawe akavuga nabi. Ariko se ko twahinduye platform ko iyi ngiye atari Twitter ngo ramwe ngo ntabwo Twitter ya nyoko. Reka ntabwo nabyibagiye. Dumba uri mukamanura kwa dufada. Yaramanu yaranyemeza. Bukeye. Mubabarire. Bukeye ndamumanura ndamuminura. Cyangwa ni barakibamwe kirara. Ariko musa twagiye dukozanyaho nushaka uzareke twibera inshuti. Ntabwo twaba inshuti, uburetse nkubwire Mero, ntabwo utanga amafaranga urabizi. Ariko ntabwo twabana nta mafaranga umpa. Kuko yesi nkora muri banki. Ntabwo ukora muri banki. Oya, nta n'amafaranga menshi ngira buri. Ukora mu mifuka y'abafana. Nta kintu niki na kimwe tuzatubana gutya. Nabo bankora mu ijosi. Ako kantu. Urumva? Sorry. Imana izame kwihangana nk'ibipesu by'ishati ya manager. Ariko manager yakugorewe. Dumba. Ngwina uve muyoboke. Mwamare mukakeringira muyoboke kazano nkamubwira kaganira na Melody gato. Mwamare muzangire muyoboke hano. Ibintu wakoze uzi ko nsigaye ngenda mu nzira mfite isoni. Ugenda mwishambutasi. Melody. Yo. Si wowe wambwiye ko umuntu aba akeneye uburere. Buruta ubuvuki. Ese ko muyoboka akuruta kwere cyo guma umwataka. Ariko samwataka. Naramwumvise niwe nubundi nari naramwihoreye. Urumva aje bundi yicara muri radio numva arantangiye. Mpita nibuka yitura hasi yaraguye. Melody ndakubujije. Ndabiretse. Melody uzajye wubaha abantu. Afite urugwiro agwa neza. Ugasubiretse mujye abandi bafite igikundiro wafite urugwiro ariko ma. Ariko subungu ndabigenza gute? Dumba. Melody. Reka ngosora imvugo. Kosora imvugo. Agwa neza. Agwa neza. Ari umuntu nyanditse ngo komisiyo. Dumba wibabara wibitekerezaho sinjye wamugushije. Jesus. Ibintu biri kujya he? Kwa Lilipupe. Gazi muri he mukomeze. Melody akomeje kuba igitangaza. Melody wazanyete muyobokura mushaka yiki. Araga nawe arankunda ndabizi abankumbuye. Imana izame kwihambira kuri uyu muziki nk'ukuntu ibipesu bye byihambiriye by'ishati. Dumba dore mucaho meze ngo yakikurasa. Ariko Melody agiye ubaha abantu bakuruta Melo. Bajya babanza biyubahe none wanyubahuka. Munshakire muyoboke hano ndabasaba. Erega amajura seka. Mbabarira. Muyoboka kuri amaji ibyo bintu nibigusetse amaji. Cyokora birababaje. Birashekeje. Nose ni umuntu box. Umuntu ndakubujije cece. So. Ibyo bintu nibiri fane amaji ibintu ntabwo bishekeje. Nta kidashekeje kirimo uko muyoboka aragenda cyiterekana bakamubaga. Dumba. Ubuzi niyejo bundi. Mburaga gakoni kanje wenda nkabona nta yakaniki kanje. Ibintu mwari kunkorera ariko man ariko Melody reka nkubwire. Baba mazi wewe baba mazi. Melody